Muraho Francis Manzirikana wasore kunda twaye kaze na karibu kwa muhire twakubitiye amashika yo turinde ibirori byanyu byiza biri mu burezi buvanze no kwizera. Turabashimiye bana bacu ko mutagenze ijoro mushira ku mugaragaro muzuba ku butabera n'umucyo mutwereza ruzamurika uzanyu kugeza mu zabukuru. Turabashimiye bana bacu murakazana kuzagire muzazara bambika badawidi n'abambikazi kabasitiri mwago umuryango. Dore twatatse kenshi kwa muhire turi gukamisha tukabona umukamisha erika mumvisha umwungu w'abashaki ashaka umufasha kwa Kega baramwiyegereza bamubaza imugenzi bamwumva ko ari iby'ingenzi. Kega arishima tunyuze mwiremo n'abari umujura tumukaburane kwa Kega kwa tete turabavandimwe. Ati murakaze nimuzituri ishashi gushaka bashorera ishashi maze iteye ishema ariyo fani itungutse mwire mbonye kwa muhira turi ari dutungutse umeze nk'umusaka utambi turabagirana Erika tubona umukunzi wanje muhira ati mwana wanje urakabyara bifuje muzatunge mutunganirwe ngayo kandi ariko muharanira gukiranuka dore ngo ntabwo ivana amaso yawe kubakiranutse ukawubwiriza zimwe n'abandi ku ntebe zawe ukamukomeza iteka ryose. Bana bacu uko rwanda nimwishimire umwami wacu Yesu Kristo nongeye kuvuga ati nimwishime iminsi y'umubabaro yose n'imiba ufite umutima unezero wawe mu birori by'iteka. Ntimugakundane mu byiza gusa ahubwo no mu bibi muzihanganirane mugendere inama mu rugo mwirinda amacakubiri kuko mubaye umuntu umwe. Muzahaho abana b'abimba kugira ngo batere guhinduka muzubaho baruta nabo muruta kugira ngo mwiheshe agaciro muzakira abashyitsi kuko ari umugisha wo mu rugo. Urugo n'umusozi muremure usaba gusenga gusabana n'abandi kubana neza bifite ubutunzi. Muzahagurukira urugo mukore munasenga ntimugashake ubutunzi mu mangwa kandi dufite Imana uduke turimo kubaha Uwiteka kuruta ubutunzi burimo impagarara. Inzu y'umunyabyaha izasengwa ariko ihema ry'umukiranutsi rizakomezwa. Muzaba bakiranutsa muzazara ntibazagwa amatanura bazagaburirwa amata ntibazasoma n'ibibi bazasoma Bibiliya. Reka nsoze nshimiye abaremye ikabare rihereye mu bwana iwaka ubwayo iwaha ubwayo none mubonye abari naje mbifurije ubwabo. Yamboneta bagaza kwa Imana umusore w'umushaka kutokandagisha shimashati itarashira amen.